Moi j'ai demandé ce qu'on vous appelle. Ah, bah, voilà, abafungwa benshi babikoreye ibishoke kandi baberewe barimo baragenda bakimbagira ko bigomba kugenda muranyemeye abaturage wacu dufatikanye kongera abashyitsi bacu baje batugeze mu kazi hanyuma nanone nsabe abarimo kubafasha babegereje kandi ari kiburyo bakomeza gutambuka
rero baza binjira mu marembo umusaza mu birigi naho bari kumwe bakwigira hano kugira ngo babereke ibyicaro za turabona ikaze ahubwo nanone muri wa muco mwiza wo kwakira abashyitsi bacu nubwo tuhana munyemere rero n'ubundi duhuze ibiganza duhimana amashyi y'abarinze mu rugendo banyuzemo urugendo bakoze ntabwo duhuze ibiganza dushimire rugira wacu urugendo nkuru akabazanye atambuke bakibagira barakoze cyane kandi abajyani ubwo abashyitsi beza batugendereye kuri iki gicamunsi adutaramishe n'izi ndirimbo zihimbaza Imana kandi Imana dushyira imbere niyo twegamiye ni inkingi ikomeye uyegamiye azira kuneshwa muranyemerere kandi abaza nanone turakomeza tubakire munyemerere n'ubundi dushimira Imana muranyemerera twese duhaguruke mu cyubahiro hanyuma n'ubundi mwarimo kugira ngo dufatanye gusenga duhamagara Imana ishobora byose yo yarinze abashyitsi bacu muranyemerere rero duhaguruke mu byicaro byacu akaba ari nawe wateguye icyiciro kuba duteraniye aha hantu kuri uyu musozi tugushimiye abashyitsi wabanye nabo mu ngendo bakoze none muri ibi byicaro turagusabye wohereze ingabo zo mu ijuru zibane natwe dusengeye byose bigiye gukorerwa aha hantu uhagarike imigambi yose y'abadayimoni maze ibyiza byose n'imigisha waduteguriye uyu munsi bitugereho turabyizeye mu izina rya Kristo umwami wacu amen iwacu kwa Festiyani turatarama tukashima Imana tukareba aho tuvuye n'aho tugeze kuko ni igimenya ibyo twe tutazi aho data yarambwiye ngo njya ku marembo tugize nyine umugisha wo kubona abavugisha ku marembo nari mpabaye rero kugira ngo nanone nkore uwo murimo icyo dusanga we dawe nakugira Imana bimaye neza Daniyeli nari mpabaye umwanya kugira ngo babere mu bikingi by'amarembo ariko nanone ijambo ryo munyemerere mbasubize umwanya kandi nanone nanjye ndaba ndi hariya abashyitsi bacu nibaba batashye ndabaherekeza neza ariko nanone ni mubatwakirire banjya kugira Imana nanjye mbaye ndi hano murakoze cyane kandi nabonye bari kumwe nanjye ndaba ndi aha ngaha ndakomeza gukurikirana turamushimiye dushimiye kandi n'abasangwa umuryango wacu bakomeje kuganira bagaragaza ubwitonzi nk'uko bisanzwe mu ndangagaciro z'umuryango wacu umuryango mugari wa Ngayaberura yagira ngo dushime Imana Imana turayishimira ko iduhaye kugendererwa no gusurwa n'abashyitsi hanyuma nk'uko Imana yari yarabitubwiye bikaba bigiye mu bikorwa dukwiye gushima dushime Imana yaturinze ikaba iduhaye no kugendererwa turiho amashyi ayo mashya ariko namwe bashyitsi twabahaye ikaze uyu umuryango wa Ngayaberura iby'ubu akarere ka Nyamasheke kera cyari Ikinyaga tukaba mu ntara yitwa Iyabiru mu gihande cy'Ubukunzi data yarahabaye hasizwe na basogokuru
hanyuma nanjye arahansiga tuhabana n'abavandimwe nza kugirira umugisha mu muryango bakira ku isonga ngo njye nakira abashyitsi twabakiriye rero kandi abashyitsi twakiriye ni benshi tubaramutsa tubyankundira bose ariko umubiri nge namubonye uraho fura y'umwami uraho neza ndabona uzanyegera abanza ari urukumbuzi ariko uraho umubiri ni wowe amashyo amashyongora nkomeze umubiri turuko n'amahoro n'amahoro wanyu muraho wacu turaho n'imvurira ni ikaze mu bukunzi urakoze twebwe imvura ni ibisanzwe itagira icyo yangiza twakubonye rero winjira kandi abakumirizi buguruye reka mbwire abakobwa baze tukwakire nta bisanganwa nk'amagambo ariko ntitwanakwakiriza amagambo masa mwe bimeze bite ibyuma by'abazungu nabyo natwe tumeze neza usanzwe uzi ko iwacu ari ku mahoro mayana ni haruguru yaho ahegera za muhanga ubwo ntabwo muri mu kiri cyangwa umwe muri irusatira cyangwa irugobagoba muri hino nanone turi mu cyaragati muri mu cyaragati ubwo nta kurungi akira ngaho soma rero dusangire ngira usome oya inyingo ni ya yindi urumva rwose ni ukuri ongera rekeraho utamirana n'ijambo ndi kubona ufite ijambo hafi y'ururimi reka tubwirane ngo ku buzima bwacu murakoze cyane kamwe muryoherwe egereza iyi mvura hanyuma inyota byo turayica igahora izuka turiho tukizirikira tubona uko tuganira munyemerere nanone wasaba iwacu mu kinyagamashe atagira impundu abameze nk'akuri nk'amurwuri ko twabukereye kugira ngo twakirize imfura z'iwacu nimandareba umusaza mubirigi nkabona ndaha ngaha ndi hafi ngo nanone niba mushima iyo twabengeye niba nanone musezera nk'abatambukaga nanone muri buduha umwanya dukomeze dutarame niba nanone icyo kuvuga kitari hano hafi cyangwa nanone muzagaruke murakoze cyane batinda kuvuga ibyiza biri hano uburyo mwatwakiranye ubwuzu n'urukundo rwose biraduha amahirwe yo kuza kwisanzura muri uno muryango nagira ngo mbasabe mubonye uburyo batwakiriye ko mwafasha tukabaha ibyishimo bibayereka uburyo natwe twishima inshuti z'umuryango mugari twaje nk'uko twabivuze kare tuvuye ku mayaga twababwiye ko mayaga ari ku mahoro twaje twikwije twari tuzi neza yuko uyu munsi kuri ino tariki tuhasanga
gukoresha nkuko twari tubibabwiye sinzi niba twumvikana murakoze nari nteruye mvuga ngo twaje tuzi neza yuko turi bubasange mu gitaramo cyiza nk'iki cyane yuko utagira igitaramo ngo munanirwe kudutumira kandi turi abavandimwe twerekeje inkokora inyuma twaje twikwije tuzi neza yuko tuzanye intwererano muri iki gitaramo nyakubahwa Daniel wigire imbere unyakirire ino ntwererano iyi ni intwererano ariko ntihagarariye izindi kuko abakirizi banyu bamaze kugeza izindi mu gitaramo ko twari twiteguye ko tubasanga mu gitaramo nk'iki ntabwo byari gukunda ko tuza twerekeje inkokora inyuma ahubwo twaje twikoreye iyi ni intwererano rero muri iki gitaramo cyiza murakoze iyo ni ingengo y'iwacu ubuki babwita umutsipe cyangwa se umutobe udatobanura kwizera kwacu muzi ko duhwanyije imana imwe bityo rero natwe twaje twikoreye umutobe utari buze kugira ikibazo duteza kubera ko tuzi neza ko bizera imana n'imihanizi mizi murakoze erega nemeye ni ukuri kugerekaho amagambo menshi ushobora kuza kwimena inda wasubiye kwicara ko intwererano nayemeye mwakire intwererano mukagira imana karame utarashira impumu ukavuga n'igihunga reka nkubwire ngo ushyike kandi ushyitse umutima mu nda ushyire impumu rwose mu kinyaga ntitugorana hagorana abatindi murakoze ntibivuze ko turi abatindi cyangwa twari dukennye iby'igitaramo hanyuma twemeye intwererano yawe twari buganire n'umuryango iyo ngingo kandi yerekeye ku by'iyobokamana kugira ngo hatagira uw'iwacu uzaba ikigwari haba mu batoya izindi zigendanye n'iby'igihembwe cy'ihinga zigendanye n'icyiciri umuryango wacu urimo ariko nanone iyo isigaye ijyanye n'iyobokamana niyo tuza kukubwira hanyuma wakumva uri butange ibitekerezo ukatubwira nditeguye rwose nimuyimbwire iwanyu se muri mu kihe cyiciro cy'ubuzima nubwo twakirenze tumenye niba muri mu cya mbere tumenye icyo tubafasha cy'ubudehe cy'abakwiye iki urakoze ahari ndabona ibi byuma bikaba rutubwiye natwe turi mu byiciro nk'uko namwe muri mu byiciro icyiciro cyacu ni icyiciro cy'abakwiye kandi babereye igihugu icyo cyiciro turi kikaba icya kangahe
Umbajije ngo cyaba ari cyakangahe ariko nkurikije uko ngushubije uriya ibyiciro n'imibare bigendana nuko abantu turi nka nkuko twagushubije twavuga ko turi mu cyiciro cy'abakwiye kandi babereye igihugu bityo rero namwe nzi yuko muri bakuru ibyiciro murabizi icyiciro cy'ababereye igihugu mutanguye ngo mumbaze imibare mwamukize tugihuje keretse niba mwibagiwe icyo muri mu nama Karame kuvuga ngo ntitukugore Karana oya ntabwo ari gusaza mugorana ahubwo ni ukunguranya ibitekerezo mu by'ukuri natekereje ko mushaka kumbaza nka mwana ubu rero niyo mpamvu natekereje yuko mwamubizi bityo kuba rero mwa ntabwo ari ukutugura ku bundi buryo murakoze bazamuye gato uwo muryango w'inanga niba byemera hanyuma nawe uraburuhukiramo mu kanya turaza gukomeza tuganire tukubwire na ya ngingo yindi by'ubukristo ariko ndakubaza ikindi kibazo kimwe ariko ndaza no kukikubaza na nyuma ndakureka nawe ubanze utubwire amakuru umuryango cyane ko tutabaheruka uko kuva umwaka watangira tutigeze tumenya uko mumeze biraza rero kuba byiza nitumenya amakuru y'iwanyu ibindi nabyo turaza kugenda tubigarukamo rwose kutubaza koko twaherukanaga umwaka ushize amakuru yo ni menshi ariko reka mbanze mbashimire na bagenzi banjye twazanye bamfashe rwose tushimira aba bantu kuri uno mwanya w'ijambo baduhaye muzi ko twabasanze mu gitaramo ariko batugiriye neza baduhaye umwanya ese mwamfashije tukaba amashyi amakuru yacu cyangwa amagenzo yacu ngo batwemere muri iki gitaramo cyiza tubasanzemo akaba batwemereye kuduhamo umwanya yakubaha Danieli rero uko mubizi turi intore ariko zidasahinda zitavunda niyo mpamvu tugeze aha ngaha mwatwakiriye n'ikigaragara muduhaye umwanya kugira ngo tubabwire amakuru twabasanze rero muganira ku by'urukundo muganira ku ijambo ry'Imana kandi natwe tuzi neza yuko urukundo rwanyu ari narwo rubatera gukunda Imana mugakunda na bagenzi banyu natwe turimo muri aka kanya rero ntabwo naterura ngo mvuge ijambo nahamagaye igira hino ntabwo natinyuka guterura ijambo nasabaga yuko mwadusabira umuzituzi wanyu akigira hino tugasangira kuri ino ntango kugira ngo tuyiganirire urakoze wayezanye utagira upfundura se iyo nje hano mbazi ko nisanga ahubwo nasangagize ibyo nsanze yuko yagira umusore uza amukorereho urukomo ipfundura ngo numve ariko nagize ubwoba kuki wikoreza abakobwa iyo bareka bakajya mu ishuri ugashaka nikoreza bara ntabwo ari bwo nikoreza kugira ngo niba rutekereje neza abo bikoreje barabagana ahubwo bariya
abaduherekeza iyo tuje gutura mu mukomeye nawe ntabwo ari abo twikoreza byose ni wowe wikoreye se wikorera gikoti reka ndakubwira yuko abikorezi bacu dukora rero nabariya he aho bicaye hariya ahubwo abanyampinga bacu batugenda iruhande tuje gutura ayo dutuye ngo bigende bite ntabwo ari inzoga cyangwa se umutobe nje nta byizina mubajije twavuze amazina y'inka twe kuvuga amazina y'inzoga cyangwa y'imitobe nari nyizanye ngo tuyiganirireho umwanditsi w'umubwiriza se w'umuhanga witwa Salomo yeze avuga amagambo abiri ari ngiye kukubwira rimwe ariko reka njya kubwira yombi maso iryo urarizi ibyo usoma ivanjiri ageze imbere aravuga ngo ituro ry'umuntu ni ryo rimwinjiza ibwami muri ayo yombi urarebamo rimwe aba ari ryo nsobanurira umbwire iryo twitirira iki kibindi wameretse imbere imenyere iri ni ituro nabatuye nubwo nagira ngo turisangireho kandi yize kumfasha no kwinjira mu muryango wacu ari ngiye kwemera iyo utavugamo kuko turisangire niko ye wantuye ibyo gusangira bikarorera nkareba ko byakunda ko tuganira ariko nanagutuye wantuye nibagushimire rero murakoze nkunze yuko babwiye ko yemewe ngajya mbere utuganirize ndi nkawe nanashimo ok murakoze reka nsabe umuryango mugari wa FM 8 rwose dushimire umuryango reba yigarukanye ngaho akira niba ibibazo wenyine murakoze masenge nawe nasomeho yumve ko yari basomerega ko wanzuye umusaza mu Bubiligi nawe yayizanye yari ayikunze ko ayisomyeho kabiri kose ubwo masenge yemeye tukaba tubona tureba ijisho rya mukuru subira mu byicaro yemewe na kugira imana nawe yarayikunze ngarutse inyuma gatoya nabasanze mu gitaramo cyiza kitagira uko gisa aho mwarimo mwishimira ibyo mwagezeho natwe twumva ko uko mwari mwabitubwiye ko uyu munsi muzaba mufite igitaramo cyiza nk'iki ngiki natwe dusanga muri mo mwiga ijambo ry'imana kuko ishingiye ku rukundo twabazaniye urukundo kandi tekereza ko urukundo murusangamo aba nabasabaga ko rwose urukundo twazanye dusanzwe tubakunda ndetse buza kogera mu minsi mike itambutse umuryango mugari wa Minani FM natwe twagize igitaramo nk'iki murimo ubwo twe twari mu gitaramo cy'imihigo
ngo tugira ngo turebe iby'umwaka warangiye ndetse turebe n'iby'umwaka mushya tugiye gutangira. Twaje kubona intore yacu iraterura iraturika maze ivuga ijambo. Ubwo twaraho mu gitaramo twese ritugwa ku mutima, rituguye ku mutima, turavuga ngo umunsi nk'uyu ubwo muzaba mwateranye tuzaza twikwije turi bagezeho. Nuko kubera gahunda nyinshi zigenda zitandukanye, ubwo twari turi muri icyo gitaramo, umuhungu wacu yari avuye ku nkiko z'igihugu, araza aratubwira ati ariko ati hakurya hariya mu Bushenge nahabonye umwana, umukobwa utagira ubusa. Nuko ati mwamfashije nk'umuryango mukamusabira kuri ya muryango tusanzwe tuzi, umuryango wa Felesiyane ko tuzi, ko kandi namwe nzi ko mwagendanye mwakoranye, mwansabiye uwo mwari utagira uko asa. Nuko rero uyu munsi tuza twikwije, tuza tugana umuryango wa Felesiyane tuje kubasaba umugeni. Tuje kubasaba umugeni witwa Divine. Aba rero aribwo butumwa bukuru bw'umuryango wampaye. Tuje turagusubiza mu kanya buretse. Ngusabira amashyi. Kuko wavuze urukundo gusa ariko niyo mpamvu nyagusabiye. Muryango mugari, nimushimire iyi mfura izivuga urukundo. Ngira ngo arebe niba hari abana bari hafi bakuyobora inzira ya bugufi igera mu Bushenge. Iwacu ni Karengera mu Bukunzi i Nyamasheke, ariko n'uwo murenge uri hagufi yacu. Yambwiraga rero ko hari abasore bahakwereka itwari kugira umugisha yoza kuhuje iwacu. Abageni turabafite ariko umuryango wakohereje mu Bushenge. Urakoze, urakagira Imana. Bivuze ko ari umurenge muturanye, numva mutaguhora ko twitiranyije, ahubwo mwakwakira icyifuzo cyacu. Kuko mubiri ni hano wajyaga nay'abasaza ariko ushaje kundusha. Ndabona turi mu urungano. Emera ko nkurota niho nzagushyinga. turi urungano. N'undi witwa Ruharambuga, ukambuka hirya yaho kugeza ku ijwi. Imisozi y'Ikinyaga, usibye ko ndi ugira amahirwe karara iwacu. Reka nsabe munyakire umuvandimwe wanjye waje uturangaje imbere ubushize. Nshobora kuba njye nibeshye, we wenda Placide. Uretse turamwakira mu mwanya uza. Ngo twagendanye kubera yuko mpawe ihirwe n'ishya ryo kwisanga muri umuryango, nimumfashe twongere tubashimire. Uyu muryango twagezemo nk'uko ubushize
amwe twawugezemo twasanze ari kwisanga nkuko naje mbibabwira nyakugira imana rero mfura y'u Rwanda muvandimwe Danieli ahangaha muri uyu muryango nkuko mukuru wanjye abivuze ntago hajemo yamazinda nkayo hakurya y'akanyaru ahubwo kurenga buriya rirashyamba naryo umuntu agenda abona byinshi ndetse wanagenda ubona imisozi hakurya ukavuga uti hari yahitwa gutya hitwa gutya bityo rero kuba twabonye yuko iyo gushenge ijya guturana neza nahangaha ntago ari kosa cyane byinshikira gusa kimwe cyo twaneshejwe nuko twabagannye maze rero nyakugira imana mu nkundire ntago twawe by'inzira ntitwawe by'inzira uyu muryango uretse natwe basogokuru na basogokuruza barawugenze ndetse kandi namwe mwaratugendereye bityo rero iwacu mu Nduga ngari ndetse nahangaha mu bukunzi sikure cyane mukomeze muganire n'uyu muvandimwe Karisiti murakoze murakagira amata twaje tugana iwanyu kandi twabashimiye ko mwatwakiriye murakagwira tubaye nk'abashyira agatima mu nda dutekereza ko ushobora kuba waje aha koko uwo nawe yavugaga neza ariko akavuga menshi arengera ndakuzi kandi sinzi ko waturenze ibiro rukabijyana ahandi ntore utatumwa ibunaka ngo uhindure urugendo twemeye ko ari hano wazaga ariko kandi ongera utubwire ngo urasaba umugeni woye umwari uwambaje Maria Divine uwambaje Maria Divine dore ngaho abakobwa ngaho ngwe n'umurebe nje gusa ntibanamenya arinde Nireza wendo urebe mo Divine nitegereje neza ariko uwo bantumye nta urimo muri abo imbaga ye urabona hari ushaje urimo uko umuhungu wacu yambwiye narebye amaso nararanganyije sanga nabo n'abageni beza ariko uwo dushaka nta urimo none tugira indangagaciro tukagira na kirazira abana bari ku ishuri ntitubasabisha abadakwije imyaka nabo ntibasabwa nibanyemerera ndajya nareba nanone nawamenya akaje wasanga umuryango wanyu waragiyeho icyasha kugeza ubwo tutabashyingira bitakiri nka kera Isha Divine murabona ageze igihe cyo gusabwa ese mubiri niba hakana uragenda uzagaruka erega dusanzwe duhana abageni Divine ageze igihe cyo gusabwa tumusabisha ufata aragera igeda umwana wanjye yarakiga ishuri ariko noneho kuva ubu ngubu yaramaze kurangiza turabanza turebe ku ifishi ikingira ko agejeje igihe mube